No sport bose bameze neza. Nejo byarwatubye wabwiraga nabigarutseho ndabaze ejo. Abajije umunyamabanga wa Rayon Sport arambwa ati rwatubye ni muzima ni mutaraga rwose. Patrick namenye. Patrick turamutere yambo rwose ari yabari. Mukaza ari kumwe na Adrien. Bameze neza nejo bakoze imyitozo. Suze team manager. Team manager mujyana ama fidele. Nabonye bafite bitabo yandika. Nu mă lăsați. Regionale. Ikomeye ku buryo baduyaye kiza Rayon Sport murera umupira ugira ibyaho ari club mbona bahagaritse ni iyi ya Rayon Sport baruwa mbona yanditswe uyu munsi sheshatu ibyo bintu cyangwa se by'amafana kare mbona rwose rero n'ubuyobozi bwa Rayon Sport komero ku bya Mike na Matichi kandi Matichi nabo yarasubiye muri yahagaritse iyi ifana club impamvu gutakaza ubunyamuryango dushingiye ku mategeko shingiro y'umuryango wa Rayon Sport association Rayon Sport umutwe wayo wa mbere ingingo ya kane igena iby'umunyamuryango atubahiriza agatakaza ku munyamuryango twandikiye abanyamuryango bose tugira ngo tubamenyeshe ko amafan clubs akurikira abayatakaje kuba abanyamuryango ba association Rayon Sport kubera kutubahiriza ibisabwa nkuko biteganyijwe mu ngingo yavuzwe haruguru ayo amafan club ni Bugesera Blue Shine Fan Club Gikundiri Wacu Fan Club Rubavu Fan Club Urungano Fan Club boneyeho kwibutsa izindi fan clubs zigenda gahoro ko zakuzuza inshingano zireba abanyamuryango imisanzu ubwo ni imisanzu ahubwo mise mbyumva nanye nakubeshyiza fan club nibwo bwa mbere nzumvishije bwambe nari nkanga nariye kuvuga nibwo bwa mbere ma generation nanye gikundiro forever abantu bugesera blue shine ntizwi izo nta misanzu zitanga izo nta misanzu we no byumvishije itimo niba mwishyize hamwe mukemera ko muzajya mutanga izo fan club nizagishyamba iziri nyarugenge nizo mucyaro ubicyumvikana niba mwariyemeje amafaranga muzatanga mukayabura ubusiki kurya niki zagishyamba naba nuko wagira urumva izo fan club wagira nkeya umuntu naragishye ubahiriza amategeko biganire umufana wa Rayon ntakwiye kugira impungenge kuri match ye na impungenge Rayon Sport izatsinda rwose itima simbi bwo ahubwo twaje kwamamaza urimo kuvuga nari bi murera izatsinda ndayisaba yarambwiye ati musanze ni iwacu na ikinyimu ndabizi ati irakosa ntari bi yakoze kugira ngo azongere yo mwiza mu bizaza byararangiye zamu rifite umuntu bita gade yarambwiye kandi gade match zose amaze gukira yarambwiye ati akosa nari mwe arakora mu itima yarambwiye neza cyane yarambwiye ati Trump ni umuntu mwiza cyane ariko ni bikenye ntajya kiguha niba yaguhera kritema yuzuye uri nari bi kubera ko yakoze irakosa urumva Adolphe nuko ariwe munyezabo nimero ya mbere nuko nawe munyezabo nimero ya mbere bazo nuko nawe undi muzamifite wakora ikosa ariko wacu weza basubizamo ntari bi Steven kubira musubizamo gutanga igitego cy'amanota 3 munota nyuma kazu urabona ikibazo cyane ari bi oya hitimana ntabwo ari byo ndivuga ngo batsinze mvuye kure cyangwa batsinda gahunda ni baro yarafite mu biganza arayire kura yita kimenye ko azire kuraga izi nyagira ku akayihomborenga noze tubishime noze tubishime ko yagumye amoze so nimero ya mbere tubishime se jo muri yarire ku ya babu yarire ku yese nejo muri yarire pasi yo mwicaz bamwirukana ariko na aha ari kubera ko arusha bagihadi bahari kure cyane bituma gumamo icyo wenda ndacyemera niba baravuga bati wenda ni ntabwo ntari bi arusha gadi cyane oya gadi ari hejuru gadi ndakubwiye ngo match zose amaze gukina nyuma ye ya makosa kazu ndahise barambwiye ati siyi wacu musanze Trump ndamuzi ni umuntu mwiza cyane ariko iyo mukoshereje biba birangiye birangiye Kiyovu Sport yari yasamye yari imeze nk'umukirizi yarangaye kubera defense ariko kimenye arakubwira ngo ubu sinzongera gutukana sinzongera kuvuga Kiyovu barimo aranywa yafashe akajerekani ijana akanywa k'amazi avuga ati ndahumetse None se wageraga kwa Thierry Kazu ukabugeze muri file yarafite inyota wagera kuri wa mwana bita Timbo ukabura ukabugeze muri file Timbo urumva icyo cyo cyambere ariko ubu ikipe ishaka igikombe ngo ufite Timbo ngo ufite Deni ngo ubataka
mutanga zari aho ne bagenda mu mafana hejo eh wajyana abantu mu bafana niba ushaka igikombe ugomba kufita abagabo ntabwo ari abasore ntabwo ari aba itima wowe reka nkwereke tujye kuri musa ibaze itima ndamurera ku fata serumogo arimo kunyuramo na kanyarwanda ibaze yo kuruwari biganire nkubwire uburyo umuntu bita muhoza afite akazi kanyarwanda uzikwazi kudefanda kanyarwanda banyuranamo n'umuntu bita serumogo hepfo umuntu bita mugenzi nako kana ruguru ni mugenzi na serumogo na serumogo na serumogo uyu muwinga bamukura nibazagenda mugenzi uyu muwinga bamukura acunge neza zaje gufata Tresor kuko afite akazi karemereye serumogo na mugenzi uburyo babagenda baba bameze nk'abantu bari guhiga nako akuni inari iri mwishamba irimo guhiga hanyuma fata kanavaro nabakinira fata kanavaro n'umuntu bita noneho mugenzi n'umuntu bita kanyarwanda Agazi kufata umwanya. Agazi kwidema. Itima umuha ari wenyine. Mediane yaba bantu babiri. Umuntu bita Bedi niwe mukinnyi wa mbere mu Rwanda hagati. Rwanda ntawe ubihakana niwe wamuhaye igikombe. Itima MVP ni umukinnyi wa sezon. Itima niwe wamuhaye igikombe. Ni umukinnyi wa sezon. Niwe bagiye mu mibare bari amu. Yakinnye nabi gusubwe. Ariko niyo aratsinda, arasistinga, aradefanda. Tuzina kweretse akina gatanda tuwiza naba Forduari kira mu bafana. Kira hirya. Afite ukuntu avugana na Barabara. Babarumvikana. Afite ukuntu bakorana. Intambara izaba nyuma y'isezo. Uzamubwiye. Eh? Abed ari free. Eh. Pechari free. Mhm. Jibril yakoki ari free. Apeli yasubiye ku munyamahanga. Hari makuru ahari se. Sebwato ntazakina. Sebwato ntazakina kubera ko amaze ukwezi adakora tiza rwa Cheville. Inde. Sebwato. Ya muno muri mukuru bimbwe. Sebwato yongeye kuzamuka. Ngo Cheville yongeye gutumbagira. Barashyiramo umwana umusimbura. Barashyiramo umwana bita Patrick wanyuriye. Oya, witwa Crema. Crema nako. Ibikene bitatu. Kiyovu gendura. Cumi n'umwe bamukura ndababonye badasubirwaho. Furu nondo mukoko mbahawe n'umukinnyi. Simuvuga amazina. Kayumba Soteri. Anyandikiye amazina. Oya, aramwe ngo sebwa atarahari. Uyu ndari kunyobya simbizi. Eh. Bas. Sebwato. N'umukinnyi ubikwibwiriyo. N'umukinnyi uri. N'umukinnyi muri mukura. Se ngiye kubavuga ubwo mu bapange. Sebwato. Kayumba Soteri Murakse Ngirimana Alexis Murakse Kubwimana Cedric Kabiri Tresoro Gatatu Fideli wa mwana aragarutse Jesus Ngo Fideli kuri karindwi ajya mu kimisha karindwi yabibona rwose Ngo Fideli uri kuri karindwi Ngo mwana murasubiye inyuma sinzi mpamvu Munare Jibrine Ako 10 Kigeme Kigeme arakina 9 Patrick na Vensa na Kamanzi ya Shirafus Nuko gutya ntawe ikibazo kiracyari imbere aho twavuze iyo mukura niyo gutoragura imbere iyo mukura ni bamwe babanjemo kuri gorira imbere no gutoragura yego ni babandika zo mukurira komeye muri Mediani komeye defense ariko imbere ariko imbere ubone igitego biragoye a a a